Welcome, welcome, you are welcome. Welcome, welcome, you are welcome. Welcome to Mukire. Hello, hello again. Turabasuhuje mwese bakunzi ba Mukire TV aho muherereye hose. Turabashimiye cyane mwe mugenda mukora subscribe namwe mugenda muduha ibitekerezo umunsi ku wundi. Turabashimiye cyane. Muri uyu munsi cyangwa se kuri ino video tugiye gusubiza ikibazo umuntu yatubajije kivuga ukuntu ushobora kurebera video nko ku rukuta cyangwa se uburyo ushobora guhindura telefone mo projecteur. Mu bushakashatsi nakoze bugiye butandukanye, uburyo nabonye bushoboka ni bumwe, ni uburyo bumwe nabonye bushoboka ubundi bwo gukoresha kamera y'inyuma. Sinzi niba bishoboka, gusa ko ubushakashatsi turacyabukora, kandi dushimiye umuntu watubajije iki kibazo, turamushimiye cyane. Ni ukuvuga ngo uburyo twabonye ni uburyo ushobora gukoresha projecteur ya telefone mo imbere muri telefone, nanone muri screen ya telefone. Ni ukuvuga ngo ukoresheje urumuri rw'inyuma, ibyo turacyabikoraho ubushakashatsi. Reka tubanze tubagezeho ibyo twabonye n'ibyo bindi turimo kubitegura neza, turebe ko bishoboka. Nitubona bidashoboka nabwo tuzabibabwira, gusa dushimiye umuntu watubajije iki kibazo kabisa. Ni ukuvuga ngo wowe uzajya kuri Google Play Store downloading application bita HD Video Projector. HD Video Projector ni ukuvuga ngo ni application igufasha guprojectinga ibintu muri screen y'imbere, ikaba yabiprojeta. Ujya kuri Google Play Store, mwese murayizi, Google Play Store, ukadawunilodingaho ino apulikasiyo wita HD Video Projector, ukabyandika hariya muri search yawe. Hanyuma iyo umaze kubyandika haza apulikasiyo nyinshi, ugakuramo iyi ngiyi ukayesitara, ubundi iza iri ku mwanya wa mbere. Iyo umaze kuyesitara rero urayifungura, murabona ko twebwe urayifungura iyo umaze kuyesitara ujya kuri Google Play Store, hanyuma ukandikamo ngo Flash, ukandikamo ngo Flash, Flashlight Video Projector cyangwa se ukandikamo HD Video Projector. Byose ni kimwe, Flash Video Projector cyangwa se HD Video Projector. Hanyuma urayinstara, urayinstaringa kabisa kuri telefone yawe kugira ngo uze kubikora neza cyane. Nyuma urabona dufite internet iri kwihuta, urayinstara kabisa ku buryo bwihuse. Hanyuma iyo umaze kuyinstara rero ukora iki? Iyo umaze kuyinstara, uraza ukayifungura muri telefone yawe, ukayifungura. Iyo umaze kuyifunguza aha ngaha kuri start, ugakora kuri start kuri aka gafureshi. Sorry gato, tugiye kubereka ukuntu ushobora gukora projecteur muri telefone yawe, muri telefone mo imbere. Ukora kuri start, hanyuma ukaza hano hejuru kuri get started, hano h'umutuku, ukaza kuri continue, ukaza kuri video projector. Ni ukuvuga ngo iyo ugeze hano rero, uvuga ngo kino gice cyo hejuru cyanditseho ngo reserved for ad space, ahangaha niho uri buprojete video zose uri burebere kuri telefone yawe.
nukuvuga ngo aha ni projecteur, urahitamo ishusho ushaka kureberamo kuri aya ngaya yose ari hasi. Ni urugero, reka duhitemo iyi ngiyi yo hasi, hanyuma bahita bakugeza muri video zose ufite. Ya kugira ngo murazibona neza kuri aka gatelefone ko hasi, ni ukuvuga ngo iki gice cyo hejuru ni projecteur. Njyewe ndi gukoresha kano gatelefone ko hasi, mubona hasi aka ko hasi, hanyuma ibintu byose bikagaragara hano ku gice cyo hejuru. Yes, ni ukuvuga ngo iyi niyo projecteur. Ya ni urugero, reka duplayingemo nk'aka video, duplayinge nko nk'aka video urebe ukuntu bimeze. Gusa ni uku nguko biba bimeze. Ya It's a new year. It's a new decade. It's a new world. Ya ni ukuvuga ngo iyi ni video ya DJ Khaled, turayiplayinze. Byari biri kuva kuri ino telefone ntoya ikayiprojekta ahangaha kuri screen yo hejuru. Ya ubu ni bwo buryo twabashije kubona ubundi bwo gukoresha kamera y'inyuma. Turacyaburebaho niba bishoboka. Ubu nibwo twabashije kubona ko ubushoboka. Ya ni ukuvuga ngo kano gatelefone ko hasi kabisa niko ureberaho ibintu byose, ukabipureyingira hariya hejuru. Ya bigakunda. Ya ni ukuvuga ngo nguko kabisa bayayibi projes, yani projector. Ni ukuvuga ngo ino niyo projecteur y'imbere muri telefone. Ubu ni bwo buryo twabonye bushoboka. Hanyuma buriya bwo gukoresha kamera y'inyuma nk'uko twabigarutseho, turacyabukoraho ubushakashatsi ngo turebe ko ino kamera y'inyuma yajya biprojekta, bikaba bya ukaba wabirebera nko ku gikuta. Ubu ni bwo buryo twabashije kubona ko bushoboka. Nibyo nabyo turi kubikoraho ubushakashatsi. Nkwibutsa ko niba utarakora subscribe hano kuri Mukire TV, wakora subscribe hanyuma ukatwandikira no muri comment ikintu wifuza ko twazavugaho. Nk'uyu muntu watubajije iki kibazo turamushimiye cyane, ari gutuma dukora ubushakashatsi bwinshi bwimbitse kugira ngo turebe ko bishoboka. Nitubona bishoboka nabyo tuzabibereka. Turacyabikoraho ubushakashatsi. Ya ubu ni uburyo kabisa bushoboka. Nibwo buryo twabonye bushoboka, ushobora guprojecta ibintu kuri smartphone yawe. Ya nibwo buryo kabisa kabisa. Niba hari ikindi gitekerezo waduha twazakoraho indi video ubutaha, wagisiga hasi muri comment. Turagushimiye cyane.